Ndagushimiye wowe ukurikiye iyi YouTube channel. Uyu munsi nagira ngo tuganire gatoya ku bijyanye n'ibinyobwa bisembuye cyangwa se alcohol. Ese aba ari ngombwa kubifata, si ngombwa kubifata, se ababifata babivugaho iki, abatabifata babivugaho iki? Ngira ngo nawe ujye ubyibazaho, kandi ni ibintu bisanzwe kwibaza ku bintu nk'ibyo, kandi tuba tubyungukiramo byinshi. Abahanga rero bavuga yuko gufata alcohol cyangwa se ibinyobwa bisembuye mu rugero, ibyo bita moderate drinking, bavuga yuko nta ngaruka zidasanzwe bigira ku buzima, gusa nabyo bigasaba kwitonderwa. Iyo bavuga moderate drinking cyangwa se kunywa mu rugero, rero ni iki baba bavuga? Akenshi bavuga yuko urugero, umuntu afashe ikinyobwa kimwe cyangwa se icupa rimwe ari nk'umudamu ku munsi, cyangwa se abagabo ibinyobwa bibiri cyangwa se amacupa abiri ku munsi, bakaba bafashe ibyo bita moderate drinking. Ahantu baragaragaza nka mililitiro 355 ikinyobwa kimwe cy'inzoga zisanzwe, divayi mililitiro 148, n'uburyo bundi butandukanye bwo gusoma ku kinyobwa. Banavuga yuko neza iyo umuntu afashe ikinyobwa mu buryo buri mu rugero, moderate alcohol consumption, igabanya uburyo bwo kuba umuntu yakwicwa n'umutima, dying of heart disease, n'ubundi buryo butandukanye burimo kuba byakwangiza amaraso cyangwa se uburyo ajya mu bwonko n'iki. Bavuga yuko bisa nk'ibigabanyuka, gusa ikindi batushishikariza no gufata ifunguro ryuzuye, health diet, kandi umuntu akaba ari physically active, akagakora imyitozo, akaba mbese ameze neza, yafashe za ntungamubiri zose bisabwa. Donc ntabwo ari ukumanaginga by'ibinyobwa gusa, ahubwo ugomba no kugira gute, ugomba no gufata ifunguro ryuzuye. Ariko n'icyo kinyobwa nubwo bwose kiba kiri mu rugero, ntabwo bivuga ko kiba gishobora gukemura ibibazo byose, cyangwa se nta kibazo umuntu ashobora guhura nacyo. Niyo mpamvu umuntu niba yumva bitanakunze ashatse yabireka, kubera yuko ntabwo aba ari byiza cyane, bishobora no gutera kanseri yo mu muhogo. Ibinyobwa rero bifashe cyane byo, cyangwa se umuntu ufashe ibisindisha cyangwa se birimo alcohol nyinshi, ni ibintu byo kudaha agaciro, kubera ko ntabwo byagusiga amahoro. Biragaragara neza ko abahanga bakoze ubushakashatsi bagaragaje yuko iyo umuntu afashe ibinyobwa ku rwego hejuru birimo alcohol, aba arimo kwiyangiza, kubera ko nta nyungu n'imwe bigira ku buzima. They have no benefits to health. Ndetse ngo izo ngaruka zo ku buzima zigenda ziyongera cyane iyo umuntu afashe nk'amacupa 3 ku munsi, cyangwa se amacupa arengeje hejuru ayarindwi mu cyumweru. Ku badamu no ku bagabo, cyane cyane abafite hejuru y'imyaka 65, sende ku bagabo bafata ibinyobwa birengeje amacupa 18 ku cyumweru. Mu bantu b'abagabo rwose nabyo ntabwo aba ari byiza cyane. Mu byo bavuze yenda biterwa no kunywa alcohol nyinshi cyane, harimo kuba bitera kanseri zitandukanye, harimo kanseri y'ibere, kanseri y'umunwa, kanseri y'umuhogo, kanseri y'umwijima. Ushobora gupfa urupfu rutunguranye, sudden death, kubera umutima. Byangiza imitsi y'umutima, heart muscle damage, bikaba bituma nyine ushobora kurwara umutima. Bishobora gutera stroke, cyangwa se bigatera umuvuduko w'amaraso, high blood pressure. Ushobora kwiyahura, ushobora kugira impanuka zitandukanye, ubwonko bushobora kwangirika, ndetse n'ibindi bibazo, cyane cyane ku mwana utaravuka.
Burangiza badusatse ese mu by'ukuri umuntu yakwirinda gute ibisindisha cyangwa se ibinyobwa bifite alcohol. So icyo rero umuntu agomba gukora ni ukubanza kumenya wabigenza ute. Biba bisaba ko tureba abadogiteri tugakonsulta abadogiteri bakadufasha kugira ngo tumenye uko tugomba kumanaginga alcohol, quantity ya alcohol dufata, cyane cyane abantu bakwiye kwegera docteur. Urugero ni abantu batwite, those who are pregnant cyangwa se bateganya gutwita. Ababa baragiwe inama bijyanye n'iki na alcohol cyangwa se bigeze kugerwaho n'ingaruka bakaba baragiye inama, bagomba nabo kujya gushaka iki, bagomba gushaka abaganga bakabafasha. Umuntu ujya ugira uburyo bwo kuva hemorrhagic stroke, uburyo imitsi ishobora guturika n'iki, nk'abarwaye umwijima, umuntu ujya urwara umutima cyangwa se ufite umutima woroheje do kudafite imbaraga cyane, cyangwa se wumva afite ikindi kibazo gikomeye. Rero ni ngombwa ko tujya kureba abaganga kugira ngo batugire inama. So abanywa alcohol rero ni ngombwa yuko babanza bakareba n'ibyo barimo, hanyuma bakita no ku binyobwa bafata, hanyuma bakajya kureba n'abaganga babo. So murakoze rero, izindi nama mwazitugira namwe kugira ngo bigende neza.